JUWAYEZE kandi bavuga ko ari wamutenda buretse ibyo byo kuvuga ngo ninjye wamuteye inda ukumva kabone niyo nayimutera ntabwo ibyo bikurira so umuntu se wese afite umubiri Pastor Mutesi ndamunenga cyane impamvu munenga ni imwe Pastor Mutesi yaramemukiye wiki yaramemukiye Pastor Mutesi mbisubiremo naho hari hose abyumve gasuka arangije amuizo nimero noneho Pastor Mutesi arangije avugana n'uwo mu diaspora wo hanze w'umunyamerika ahita amubwira ati akira buno bufasha urumva ubumereka yusi urumva we barabukoherereje ariko abwohereza kubera ko ariwe yaravuze ko ari manager wanjye ngo ibintu by'agakiza ngo ari nawe umuntu ngo ngufasha urumva amwohereza miliyoni 7 ayo mafaranga niwe we yariye nza kubimenya nyuma gasuku ariwe muntu urumva bandikiye nahise mbona yuko hano mu Rwanda aba bakristo mureba hangaha agakiza bakagize business none ikintu cyanambabaje nuko nyuma yaho namusabye yuko yanambatiza anyaka amafaranga yiki yo kugira ngo bikunde ngo mbatizwe ngo mbatize ngo nkureho ngo imivumo ngo y'ubutinganyi ngo nagakiza ko bunuka kiriho arabikwishyuza arabinyishyuza nyine abinibwira Pastor Mutesi n'izina ry'Imana uriya wejo buno maze iminsi uri kuri pe yari kumbera umubyeyi umva miliyoni zanjye 7 sibyo natewe mwinkunga ni nazo yakozemwo ubukwe ubwo rero nta kindi kintu ngishaka tuvugana nawe nta kindi kintu ngishaka tuvugana nawe ubu narakaye kubu tuvugana ngewe ndajya no muri ribu ngewe Je suis professeur Chuchueke Eric Sonjide Superboy Samani bwo ntahita ku ntutaro rwamotse umuzito nyene ku cyumunynkora kuko apeti yapushinze ya propose ama equipe etiza apeti bayitupa mu matsinda reka ngushimire cyane wowe ukomeje gukurikira BigTown TV ndetse nawe wabashije gukora subscribe ariko uyu munsi ntago bizoroshye Kayuzi yes sir umeze fresh I'm good ndashimira Imana izina ry'Imana abo kuri BigTown ndabasuhuza cyane abayisilamu assalamu alaykum abakristo basanzwe Yesu ashimwe urebye ndabasuhuza mu ngeri zose ndaho ndashimira Imana baby I surrender ufite ukundeba yishima you're my number one. Hey, oh yeah, you're my number one. Hey, shabirabire, yo, shabirabire, yo, da la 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 la. Yo dararara ariko tujye tuvugisha ukuri ubone tuturagaruka kubikora biradutangaza na nuwa bimenyu uko biri ariko icyo nzinu kw'iby'Imana ishaka hari ibyo nkwiriye gukora kwiriba umusamariyakazi yahinze umushyitsi ubwo yahuraga n'umuyuda umuganiriza neza ariko babarumbire bidasanzwe kayo mbabare reka tuganire ngiye mbabare tuganire kuvugana n'umusamariya n'umusazi natumye bahoraga bahanganye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore rekera aho ngaho nyine akarusha ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe uyu ni umutumirwa natumiye cyangwa ahuye na Mesiya nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'Umesiya ntibisanzwe okay cut ndabizi sawa wakoze cyane yego gusa ariko sinzi impamvu uri kwitiranya ibintu turi mu kiganiro ntago turi muri korali ariko nubwo tutari muri korali ndabyemera ariko mbagomba kwibwira abantu mu ngeri zanjye zose ni mu bice byawe byose yego nkuko navuga ngo Satani uzatugenda ugeze ryari Satani we wamusenzi reka nkubunuze Satani we ugenda uhari byishinageraho baho utazibisho cyo gusa naguhamba nukanize gucumura ndifatanye kuvuganiza ubushuhe
bagomba kwibwira abantu bakanyumva mu ngeri zose niyo ngo ngewe nabayeho n'umukozi utarenga kw'icyo kintu iyo ndimo nayo ni gospel satani uzanye no kugeza ryari impamvu nge iyo ndimo ushobora kuyivugaho ni uburyo bw'ubuhamya kuko naririmbye nge n'umukozi wa satani ariko aka kanya sibyo yo wenda byanzanye reka tuvuge ibyanzanye sibyo unambwiye n'ikintu cyatumye umpamagara ngewe tubiganireho birangiye maginga abantu bose basigaye bibaza ubundi ukorera uwihe mwami satani uramuramye Imana satani kubera ko ubu ngiye nakira kiza n'umwami Yesu ubu tubaye narakijijwe gute wakije kitwa satani ubwawe nyiriza ntabwo ngiye nitwa satani usigaye nitwa Pastor Kayusi yego satani bararetse ubwo uraje uvuge ngo kubera iki ngo wambaye gutyo ahubwo ngiye ibyo by'imyambaro ntabwo ndashaka kubivugaho maginga ye mbabarira mbwira ukorera uwihe mwami hagati ya satani n'Imana ngiye umwami nkorera niwe nawe ukorera ngiye umwami nkorera n'Imana ngiye ntawe nkorera umwami umwe nawe umwami wawe siwe wanjye ariko wemera ko amadini muri rusange sibyo Imana dusenga ni imwe sibyo waba uri umupagani waba uri indangamirwa waba uri umuzimu burya n'abazimu urumva n'abazimu nabo batawe muri yombi hari n'ababoshwe na satani yaraboshwe bamuhambirije iminyururu sibyo kandi nawe ngo yari umumarayika ndetse unakomeye cyane sibyo ariko ngewe nahoze n'umukozi wa satani ariko nza kwakira agakiza ubu narakijijwe sibyo wenda hari abantu nagajya habura uruntu siko bajya bavuga bajya ngo n'ingeso ngo ipfa ngo ari uko ngo nyirayo yapfuye niko bajya bavuga ntabwo bishetse ko ngewe kuba ndirimba iyo ndirimbo yitwa satani ari uko ngewe nkiri umukozi wa satani ahubwo ngewe uvuga satani ntabwo ari satani oya ntabwo wari we ntuzi ko indirimbo ariko yitwa ni ukuri kuvuga nyine ari ngewe ureba nk'abantu indirimbo yitwa satani ni ko indirimbo yitwa nyivuze nk'ubuhamya kuko nari umukozi wa satani ariko buriya iyo uri gutekereza utangira urimba akarimbo keza k'Imana nibwira ngo byibuze nkuko bavuga ngo warakijijwe ntigize ati wagiye muri mudu y'agakiza nyine nkuko babivuga ariko se maginga ya umuntu muzima wakijijwe ukifata ugakora indirimbo yitwa satani irandi muri gitekerezo cyaje gute iriya ndirimbo nari ndi mu gihe kibi cyane icyo gihe nari umutinganye nagiye ndirimba indirimbo zitandukanye harimo n'indirimbo z'imihango n'ibibada sibyo nagiye ndirimba indirimbo z'akasongo z'ibiki indirimbo z'imihango nagiye nziririmba yego zakasongoyeho yego nagiye nziririmba ariko aho nari ndi wenda ntago ariho nkikiri sibyo kandi abadukurikiranye ntibumve yuko ngewe nasubiye muri bwa butinganyi cyangwa ngo bumve ko nkiririmba indirimbo za satani oya ubu ngubu usigaye indirimbo z'Imana ni mu buryo bwo kugira ngo abantu badukurikiranye muri akanya bumve yuko hari aho Imana yankuye hari naho ingejeje ntibamfate nk'umupagani cyangwa bafate nk'umukristo sibyo ariko ubu tuvugana mbarizwa mu murimo w'Imana kandi ngira ngo urabona ko nabyambariye urabona ko nabyambariye ngewe nteye ubwoba oya ntabwo naguteye ubwoba ngewe nteye ubwoba umva uko waba umeze kose Imana yakumva none se tuvugisha wenda ibyo ngibyo tuba tubiretse waje wambaye gucuca mu nzira uragenda abantu barakubona utambuka neza n'ibyo n'indunyambika sibyo ko ngiye mbayo kubw'Imana ngiye mbayo kubwa mwebwe cyangwa mbayo kubw'abantu yega mujye mushyira mu gaciro sibyo nuvuga ngo urumva se ntukababazwe n'umutwaro utikoreye siko bajya bavuga se uretse we ntabwo bigutera isoni nyirizina kubona utambuka mu nzira nyabagendwa abantu bakureba wambaye gutyo wabunuje mu gatuza wambaye ikote n'ikaruvati wenda birashoboka wambaye agakote keza ariko ndebera birashoboka ko nta gashati mfite sibyo birashoboka ko nta gashati n'amafite uwo biri bubabaze muri aka kanya nawe ngaho miyongiyo wambaye none ninyigwanye ndatanambaye iki koko none se si wanyakiriye ndayigusubiza noneho nze gutaha noneho nkuko naje ngiye cyo nakurindaga nyirizina ni ukwiteza urubwa bw'iki kugira mu nzira abantu bose bavuga umuntu w'umugabo ungana nawe ni ukuvuga ngo sibyo abantu ntabwo wabuze abantu kuvuga kuko n'uwanze kuvuga yaheze mu nda nyine turumvikana rero ubu ngubu ngemeza uko Imana ibishaka uko niko Imana nawe yaragowe ariko ubu nuko Imana igushaka wowe ngemeza uko Imana ibishaka none se Imana iba yarabaremye ikabaha ubwenge yaba ubwo gukora n'ubwo gutekereza kugira ngo mujye ahantu hamwe mwivanaho mwigeza ariko maginga wowe kwitesha icyubahiro mu gihe ugenda wabunuje mu gatuza kandi abandi bambaye reka ngubwire ubu tuvugana abantu benshi bavuga ko ngenda umutinganyi hari abantu benshi bakindi hari abantu umva aha ngaha hari abantu bakivuga ngo ngenda umutinganyi muri Mozambique, Zambia, Kenya, Dallas, Texas, America ndetse mu Burayi bwose sibyo hano mu Rwanda ndetse hano muri Kenya ndetse no muri Congo ndetse na Tanzania ndetse na hano mu Rwanda hari abantu benshi bakivuga ngo wowe nguru umutinganye nese ubundi aho bashyiraga barahafunze aho bashyiraga se nubwo nta ndodo zibaho zidoda ikibuno
ariko kabandangira vibura. Ufite kuvuga iki bwo? Ubu ngubu kabandangira vibura kandi iravibura urukumva se bishatse kuvuga ngo ngiye nabonye igitsina gore kabandangira itigira gutya. Bura rero Kayusi mbo abantu benshi bagufasha muri umva we icyo ushaka kuva nacyumvise ngo aho wabikoreraga ngo harafungaye nicyo nshatse kubaza kiyemba ngomba kubivuga kubera yuko ni ibintu ngiye nakoze ni ibintu njye ubwanjye niyemerera ngiye nakoze ndetse atari umwaka umwe ate n'imyaka ibiri imyaka myinshi 20 umwe 2 3 4 5 6 kugeza kuzamuka kugeza uyu mwaka aribwo nakijijwe ngiye nkabivamo ubu nuvuga ngo ubu ngubu ndi ku isoko uretse ko abakobwa b'iyi minsi nabo babaye indangamirwa beshi abakobwa b'iyi minsi babaye mu ndangamirwa akora umuntu w'umusore nkawe w'igihagararo kiza nk'icapfa ubusa ubumva bitaguteye isoni sinubwa mbere ngewe nabangize isoni kuko nageze isoni inshuro nyinshi kuko ngiye natinyenye ku karubanda nambaye stringi nambaye ikareso ukumva se nihagaritse amaraso nihagaritse amashira na nyaya amaraso ku karubanda nukuvuga ngo barabizi nta kintu na kimwe ngewe nakoze nta n'ikintu kimwe ntanyuzemo ubwo rero ibyo wambwira byose ibyo wambwira byose ni nyuma gato cyane reka tubitokeshe mu izina rya Yesu n'ubundi kuba warakejejwe Imana ihabwa icyubahiro yego cyane ariko ibyo bintu ntabwo byari byiza nta n'umuntu ashishikaza kubikora ibyo bintu ni bibi pe tubyanga urunuka tubitokeshe mu izina rya Yesu kandi tubigene n'igihe cyashize cyatambutse ibyo ni n'ubuhamya kwanza okay ibyo reka tubyihoreye Kayusi basi ngiye byumwihariko ikintu ngena guhamagara hano ntabwo byari kugira ngo uze gutanga ubuhamya n'ibiki byose ibyo bintu byose kubivuga ngiye byumwihariko ikintu ngiye nashaka kukubaza hanini ugire gutya uretse ubwo nabyumvise ninde waguhaye ruswa kugira ngo byibuze bikunde winjire mu buzima bwanjye kunda bizi ubu ngubu ugiye kumbaza kubyerekeranye ngo nabantu ngo mfitanye ibibazo nabo ibyaba mufitanye ibibazo bo ni benshi ibyo ntabwo maginga ngenda bigarukaho yego okay ndaza kubibaza ariko byo ni byinshi ndaza kubivuga muri topic yabyo ngiye ikintu kinteye impungenge maginga ya none aha biri kuvugwa ko uri umwe mu bantu bateje Uwayeze inda akaba agiye kubyara umwana wawe ejo bino no mukora agatende umugira gutya musorana indirimbo noneho indirimbo umutwe w'inkuru warurira ko indirimbo ari Asarenda nimba Asarenda ariko yitwa Salenda by Kayusi Fete Joyeuse featuring Joyeuse n'undi muntu ntazi izina rye yego ariko naribaje indirimbo narayitegereje umunsi wose irindi irangira ntabonye ntumvisha amijwi rya Joyeuse impamvu Joyeuse atigeze aririmba buriya Joyeuse ntago ari umuhanzi ngwiki Joyeuse ntago ari umuhanzi umuntu ufite indirimbo ifite views hafi Joyeuse si umuhanzi kabone yagira miliyoni 10 Joyeuse si umuhanzi Joyeuse ni umukomedia ubwanjye icyo kintu Joyeuse ari bakivuga ariko reka nkubwire wa munyamakuru sibyo nimba wenda ari ruswa bagoye kugira ngo uzuvuganire abantu nge ntago mbizi nango nge nakubwiye ngo Joyeuse ntago ari umuhanzi uriya n'umukomedi kandi iriya ndirimbo yanjye kugira ngo irebwe iyo mutaza gushyiraho titire ya Joyeuse ndakubwiza kuri kiriya ndirimbo nta nubwo ari indirimbo nyinshi nakoze zarebwe atariho titire zirihe zingahe Joyeuse se reka nkubaza ikintu kimwe Joyeuse ngenda muhonge iki Joyeuse cyambere cyo ni inshuti isanzwe nk'abandi sinkundana nawe Joyeuse kandi bavuga ko wamutenda buretse ibyo byo kuvuga ngo ningi wamuteye inda rukumva kabone niyo nayimutera ntabwo ibyo bikurira so umuntu se wese afite umubiri we ntiyarebwa ariko singe wayimuteye kuba ari abantu barabonye turi kumwe mu ndirimbo nkumva barimo kuvuga ngo nta nubwana ngo yanaririmbyemwo ngo wamushyizemo ngo nk'umubekingi wawe namushyizemo nyine nk'umubekingi wanjye nyine nese Joyeuse ntago ari mu baking kuko ntago ari kuvuga ngo wewe uba ntago ari kuvuga ngo Salenda by Kayusi featuring Joyeuse utazi kari kumuprofita kandi ikindi nawe abantu baravuga ko impamvu views ifite none anga amaginga ye nukubera Joyeuse iriya ndirimbo ni nziza reka nkubwire impamvu uribuka ko nagendera indirimbo nziza nyinshi ntago ari kuvuga ngo ubwiza bundi buhe Joyeuse yarayamamaje yigeze aririmba se ntabwo aririmbye nyine none se ni gute nicyo nyine kubazagariro ko ataririmbye gute mwamushyize ko ari mumwe mu bantu mwakoranye featuring impamvu se nyikubwire iriya ndirimbo ayifiteho uruhare kuba ataririmbye rero rwumva se akaba ari umwe mu bantu twapanze gukorana iyo projet ntaririmbe ntibivuze ko nawe atayirimwo kuba namwandikaho nubushake bwanjye ariko yema ko Joyeuse ari umustar ukurenze ntago turi kuhangana nicyo nshaka kusobanura ntago nshaka duhangana wagendeye ku cyo kumutoranya kugira ngo ze kwagitinga muri ndirimbo mu buzima busanzwe uriya turafashanya turumvikana kandi mu buzima busanzwe uriya rwumva ni nkuko nari gufata undi muntu wenda kandi uko myihakana uvuga ko ntago ari reka nkubwire impamvu sibyo
uriya ni sister wanjye akakanye butuvugana ayiwe utangiye kwidefanda kugira ngo kugira atazakubunuriza kandi oya kumuntu uriya impamvu mvuga ngo ni sister wanjye urumva ni nkuko nundi mu sister muri akakanye uri kundeba muri akakanye nawe ari sister wanjye sibyo uriya ntacyo mpfa nawe kumwita sister wanjye ni nko kumwita nyine umuvandimwe uri kumva ariko ntago wambwira ngo urumva urabizi nagiye mpura n'abantu bakomeye nagiye mbishuti na ba Karfani nagiye mbishuti na ba Gisa nagiye mbishuti na ba Fireman ndetse na n'isaha ndacyari inshuti na bano bakubitaga umuduri babita bande bakubitaga umuduri ba sebanani bantu oya nawe hari ibyo utaramenye oya bano bo mu mpara bana tureke ibyo ubwo ni ba gisupusupu nibo bakubita imiduri gisupusupu ni inshuti yanjye amaginga yatuvugana sibyo bano bose ubona bano bahanzi bakomeye urumva ndi inshuti nabo turumvikana ndetse nishikiraho sibyo kuki se nanditseho Bruce Melody kandi ari inshuti yanjye kuki se nanditseho gisupusupu kandi nawe oya impamvu utamwanditseho nuko uzi ko umusabye kora batayiguha reka nkubwire none se indirimbo nagiye nkora ndetse zirimo abastar uretse ko ubu ngubu ntabwo ari byo turi kuvugaho butuvugana sibyo zirimo abastar banakomeye nka Fireman ntizirebwe oya ntizirebwe iyo ko ifite views none ubu satani nayikoranye nandi ndirimbo nayikoranye nandi ko yarebwe iby'Imana ikora nayikoranye nandi ko yarebwe nese urumva yarebwe kuko Imana yabikoze ntabwo iyo ndirimbo Imana yayirebwe ariko kubera igitutsi cyonyine bashyizemo ahubwo kubera irimo satani oya reka muri abanyamakuru ntimukatujye muvuga ngo abantu ngo barenza abandi sibyo nta muntu urenga undi ariko umuntu nakora ibyiza nta muntu warenza uzemere niyo ngo wowe sinzi impamvu uri kuganisha ngo Juwayeze kugira ngo nemere yuko ngiye kugeza ubu tuvugana kugira ngo nabyumve neza noneho nabyumve neza kugira ngo nabyumve neza Juwayeze ubu tuvugana sibyo se bamwishyuye amafaranga menshi kugira yemere kumukorana okata noneho nta n'amafaranga noneho nigeze mwishyura kugira ngo wumve urwego biriho noneho none se namwishyura amafaranga yiki ushatse kuvuga ko ari wagusabye korabo noneho oya nta korabo nge nigeze nkorana na Juwayeze ahubwo Juwayeze iriya featuring isobanuye iki iriya featuring nuko nawe ari mu bantu twatekuranye igihangano turavuga uti kino gihangano nubwo ataririmba nawe agomba kubarizwa mu gihangano izina rye nk'umuntu ni nabisabye akabyemera nawe rigomba kujyamo hari icyo bitwaye se umaze ko kutabimusabye none nk'umuntu ari wabisabye no kuvuga ngo nk'umuntu uretse nkubwire nk'umuntu twari twateguranye igihangano sibyo nkavuga uti urumva se nawe ari mu ndirimbo ariko n'izina rye urumva kugira ngo abantu bakomeze nawe barebe ibihangano byo abantu benshi bavuga ngo umuhanzi ariko kubanjye si umuhanzi ubushatse kuvuga uravuze kujya barebe ibihangano ngaho zamubwira ngo Fista jya wumva ukuntu aririmba niko nzemera ko ari umuhanzi ariko Juwayeze buriya reka twebwe tugiye kureberega iyo tugiye kureba urwego umuhanzi Juwayeze muveho akakinya sinkene ko tuvuga oya iyo tureba urwego umuhanzi ariho tureba ibintu bye akora ese bikurikirwa n'abantu bangana gute byaba biri karite byaba bitari karite siyangira ndirimbo indirimbo ni yawe ariko yarebwe kubera nde Juwayeze yuza kuvuga ngo iko suri gukora by Kayusi nubundi niko byanditse ni Kayusi surrender urumva Juwayeze ndetse nundi Kedi this is your time turumvikana ni nkuko nawe nshobora kukwandikaho ubutuvugana nta kosa ririmo kandi nzi neza ko igihangano yari cyiza cy'ubwacu kiri igihano magingo yari nimbigize views zingahe ubu bigeze mu 30 tuvugishije ukuri none se izo ni views tuvugishije ukuri oya niyo bya 3000 hari views z'abantu baje bagukurikiye 200 kugira ngo nabyemere no ko irandirimbo urumva ari nanjye muntu bafana cyane sibyo ari nanjye muntu bari kuvuga ngo congratulation sibyo urebe comment z'abantu ba mentioninze izina ryanjye Kayusi turumvikana none uhita unareba n'abantu ba mentioninze izina rya Juwayeze ubishyire ku munzani Juwayeze ku mentioninga ntabwo bari ku mentioninga ko uwamu mentioninze we yaribajije narebye comment zirimo bagiye babaza ngo ni gute mwandikaho indirimbo ko Juwayeze aririmbyemo tukabaramo igitero cye ibyo ntabwo ari ikibazo kuri Juwayeze nta nubwo ari n'ikibazo ku bantu ariko nukumusebya bivuze ko mwe mwaramufashe muramusuzuguza mugaragaza ko Juwayeze atazi kuririmba mumukura mu ndirimbo mumeze nka kuri Austin niyo nigeze numva bavuga ngo hari indirimbo ngo yakoze sinzi indirimbo ngo yagomba kuririmbamo barangije bamukuramo iririmba abandi bantu none Juwayeze nawe mwaramufetse ni umuri agent ni umustar twemera murangije mwe muramufata mumukoresha mu ndirimbo atagize aririmbamo bivuze mwaramusuzuguye ntago twamusuzuguye nawe ubwo arabizi ko atari umuhanzi nababwo arabizi urabizi wenyine bwa hantu uri rwose urasebye urumva abantu bakwatse featuring bavuze ko utaririmba ngo ntajwi ryawe ngo uririmba nk'igi
arabajya bavuga ngo Juwayeze ngo aririmba nk'igikeri ngo aririmba ngo nk'umuntu ngo aririmba ibirayi bishushe njye numva ngo abarundi babivuga urumva ariko reka nkugize ko reka ibyo bya Juwayeze tubiveho sibyo umbaza ibindi bindi gusa ariko nyine uramusebeje nyine ikintu batarikiza umuntu wagufashije akakuzamura irakumani nuzi ntabwo ari ukuzamuye reka nkubwire bro reka twubahane tujye tuvugisha reka twubahane kayusi nawe reka twubahane reka mbanze mukubwire twubahane ntaribi umuntu azamugwa n'Imana Juwayeze nicyo gihangano cyambere waba wabonye wenda dufatikanije sico gihangano cyambere wabonye nicyo cyambere nyine ariko kirebwe cyane kurusha ibindi bihangano byose kucyo kare katakuzamuye reka nkubwire kugira ngo ubyemere neza tugendane neza searchinga Kayusi urebe ibihangano byanjye turumvikana nubona irandirimbo wenda muri kuvuga ko ngo Juwayeze ngo ariwe muntu ngo wenda wayigizemo uruhare kugira ngo wenda byibuze ngo abantu babimenye cyangwa kwizana n'isaha ngo abantu bumve ko ari we ngishaka kuzamukiraho jewe ntago naje kuzamukira ku bantu jewe ubwanjye nazamuwe n'Imana kandi iki naho ndanagera ndacyari no hasi sibyo abantu batabifata ngo babyumve nabi urumva ndacyakeneye gutera intambwe mu bikorwa urumva cyane ko umugumba izwa mu by'umurimo w'Imana sibyo rero sinkeneye amatwi aza kuzanyongorera mbwira ngo iki niki ngo runaka na runaka nibyo ngombwa no kumuvugaho nuko ari we wabinzanyemo okay ngiye muvuze ko ari umurigent ukuzamuye akugize nyine agushyize ku rwego rw'abahanzi urumva twagufata mu bantu batari abahanzi ariko mugubu kuva ko na Juwayeze byibira birakuzamuye ibyo reka tubirekera aho ngaho uravuga ngo wenda nguri mu w'Imana ariko nanone nyene mbwira yaririmbye Juwayeze yego yaririmbye Juwayeze wa Juna wenda ibyo wenda reka tunabyihorera ngo Juwayeze mombepe karame nguri mwiza shenge we ngo nanjye ndabizi yanarimbye wowe Juno ariko tunaribye kuri standard z'indirimbo yagiye akora twasanga kurenzeho kuko muri erega wowe audience bamureba nta muhuri wowe uracyari muri ya uracyari muri analogue yo kujya afata abantu mujye mwemera umuntu nakora neza buryo uzamushirire je ntago naje kurwanya abantu turumvikana ubundi wanjanye ntago nkubwiye kubarwanya okay reka tubyihorere wanjanye no mu kiganiro je ntashakaga ubundi ariko nyine ibiriho biravugwa none hanga ntumaze kuvuga ngo uri mu gakiza yego hashize igihe kingana gute bavuga ngo warakijijwe ni umwaka umwe none se koko reka kayo tujye tuvugisha ukuri wenda namwe usibye ko muza mugafera abanyarwanda mukababeshya sibyo mugafata ibintu byanyu mukabitwara ko mwiboneye nujya gukina n'ibintu uzirinde gukina n'Imana kuko Imana ni kimwe mu bintu bitajya bikinishwa sibyo Imana ni ikintu cyo kubahwa sibyo kuko nyine niba tuvuga ngo tubeshejweho n'umwuka w'Imana ntabwo ari ikintu cyo kuza ngo tumenyere dukina agapira uko twishakiye nimba uvuga ngo warakijwe Mr Kayusi tukaba tukuzi twagiye tukora ku nyamakuru byinshi bigiye bitandukanye ese urwo rusengero batirijwemo nuruhe warabatijwe nibyo kumunwa nuko wifashe wumva ko ugomba gukizwa none se gukizwa ko umuntu nukurinda kubatizwa ibyo se byanditse gukizwa ko tuzabibona gute kandi tuza kutigeze gukizwa ko umuntu ni ku mutima nimba aramaze mu gihe oya buretse wemera ko gukizwa ko umuntu ari ku mutima we ku giti cye gukizwa kwiwe akareka ibyaha umuntu agakizwa ibyaha yakoraga kuburyo cyabikora nukuvuga ngo ngiye kuba narabatizwa hari impamvu yabiteye kuba abakristo ubwabo barabonye ko nakiriya kiza umwami Yesu bakandwanya hari nabo nasabye kumbatiza abanyakaruswa hari gihe bavuze ngo ba Pastor Minyoni ngo niba bazakubatiza ibyo bintu cyane none kutabatizwa cyane mbe okay unyibukije akantu hari umuntu bita Pastor Mutesi ndamunenga cyane impamvu umunenga ni imwe Pastor Mutesi yaramemukiye Pastor Mutesi mbisubiremo nawe hari hose abyumve ugiye guharabika abantu oya buretse reka mubwire impamvu wibuke ko ngewe Gasuku inshuro nyinshi batuzi nk'umuntu nyine wanyakiriye urumva nk'umuvuga butumwa nyene yego Gasuku yaranyakiriye kuri platform ye urumva ngo nze ntanga ubuhamya nyine bw'ukuntu ninjiye mu butinganyi uraje skizo mipango yego cyane urumva sinamusuzugura kuko nawe ni umuntu mukuru sibyo noneho hari ukuntu Pastor Mutesi yahamagaye Gasuku aramubwira uti wampaye nimero za Kayusi ko hari umuntu ngo umutera nkunga urumva ngo ushaka kumufasha ngo amuhe ngo ubufasha bwo kugura ngo imyenda urumva ngo kugira ngo ntazongere kwambara ngo byabinyabasazi ya myenda y'ubutinganyi nyene nawe urabyumva na byabisatsi urumva ngo wenda ngo kubera ko ngo ubutinganyi ngo yabukoraga urumva ngo ari business ngo bamusambanya ngo mu kibuno ngo bamwishura ngo noneho ngo tumushingire ngo na business akore kuko ukijijwe yego cyane rwose kugira ngo byibuze ngo bandine ngo babatinganye ngo nanimuke ngo nkodesha indi nzu ngo ntandukanye n'ababatinganye Gasuka arangije amuizo nimero noneho Pastor Mutesi arangije avugana n'uwo mu diaspora wo hanze w'umunyamerika ni umunyamerika kazi urumva arambye ati Kayusi mw'imisi
ngo ninjye wamufashe ndetse ngo nashaka no kumubatiza uretse gato tujyana ibintu tape by tape. hari ubwo nuvuga ngo ni umudespora w'umunyamerika kazi. Ego uwo munyamerika kazi wumvishe ikinyarwanda cya Kayusa akamenya ko ibyo bintu abibamo abaho. None se niba umva ikinyarwanda baracyumva? ni umudespora ya baracyumva rwose w'umunyarwanda w'umunyamerika cyangwa aba muri Amerika ariko yumva ikinyarwanda cyane. Yego aba muri Amerika ariko yumva ikinyarwanda. Zagenze biterera noneho Gasuku ahita amuha izo nimero zanjye. Noneho uwo munyamerika kazi urumva Pastor Mutesi abwira uwo munyamerika kazi ko Kayusi ngo ninjye wamwakiriye ngo ari mu biganza byanjye ngo ninjye muntu ngo kumwatuza ngo ninjye muntu ngo ushaka no kumubatiza sibyo. Ndetse ni muri cya gihe azana imbwa mu biganiro zikazijya zimukubitaho umurizo nyuma ku kibuno urumva. Noneho ahita amubwira ati akira buno bufasha urumva ubumere Kayusi urumva. we barabukoherereje ariko abwohereza kubera ko ariwe yaravuze ko ari manager wanjye ngo ibintu by'agakiza ngo ari nawe muntu ngo ngufasha urumva. Amwohereza miliyoni 7 zo kuguha. Ego ubwo ayo mafaranga warayafashe ko cyambara gutyo? Ntago ayo mafaranga nayafashe, ntago nayafashe. Baragusevinye kuko ayo mafaranga nyene ntago bashize kuri kode yanjye. Bayahaye uwo muntu Pastor Mutesi uri kuvuga ko ari nge muntu amanajinga ndetse ibintu by'agakiza. Ngira ngo naririmbye n'indirimbo z'Imana zarasotse, ngira ngo baranazibonye sibyo. Mu gihe ndimo kwitegura urumva kubatirizwa mu rusengero rwa Patron Mignoni sibyo. Ndetse nkanaturira mu rusengero rwa Patron Mignoni, kandi Pastor Mutesi ni inshuti ya Patron Mignoni turumvikana. Ayo mafaranga ni wewe yariye urumva, nza kubimenya nyuma urumva, nza kubimenya nyuma. Gasuku ariwe muntu urumva bandikiye ari uwo munyamerika kazi wamaye ubwo bufasha, ariwe muntu mwandikiye ngo ubufasha ngo twagoye ngo bwakugezeho bitaberereza neza. Ibyo bitibajije Gasuku yabyemeza? Ntabwo yareka kubyemeza kubera yuko nawe ubwe kireka ni wenda nimba nawe barayamuhayo bakayasangira. Ariko Gasuku impamvu Gasuku yarabikwibwira akubwira ngo nge amafaranga yaraje baraguhe cyane ntibayaguhaye. Gasuku ikintu yankoreye urumva yanyeretse urumva umuntu wanditse urumva muri comment urumva aranyandikira ati Kayusi bite ubufasha nakujijeho kuri Pastor Mutesi yabuguhaye urumva se. Ahita afata screenshot y'amafaranga ahita yanyureza kuri WhatsApp yanjye urumva, kubera ko atabana mu gihugu cy'u Rwanda urumva, nta n'ubwene igihugu ahafite, ariko wenda yabaye mu Rwanda kubera ko ntafite na famille sibyo. Nahise mbona yuko hano mu Rwanda aba bakristo mureba hangaha agakiza bakagize business. None ikintu cyanambabaje nuko nyuma yaho namusabye yuko yanambatiza anyaka amafaranga y'iki yo kugira ngo bikunde ngo mbatizwe, ngo mbatize ngo nkureho ngo imivumo ngo y'ubutinganyi ngo nagakiza ko buntu kakiriho. Arabikwishyuza? Arabinyishyuza nyine abinibwira Pastor Mutesi ni izina ry'Imana. Uriya wejo buntu maze iminsi uri kuri pe yari kumbera umubyeyi. Yarambabaje ibyo bintu. Pastor Mutesi akwaka amafaranga kugira ngo ntagakiza kubuntu kakibaho. Yego ngere hari ibintu wenda sinzi ukuntu tugikunda kuvuga ibintu wenda tuvuga wenda no kugira ngo dutwike. Umva Kayusi mbabare iyi platform ntago ari yo gukinaho, ntubuje kuvuga ibintu ari byo gutwika kuko na Pastor Mutesi ejo twazamuhamagara mu kiganiro. Uzamuhamagare noneho urukumva uzamuhamagare noneho nzamubaza uti urukumva se iriya screenshot yari amafaranga ko bambwiye bakayoreza ngo ni wewe urukumva, nane yagusaba ukambwira ngo ntago ari nge ngo bayohereje ngo undi muntu ngo bayohereje ngo ari kumufasha ngo ufite ubumuga ngo budasanzwe turumvikana. Genda gake kuko nawe ubwawe bino bintu ntago bizi. Ibi ngibi nijye bikubwiye. Hari umuntu utazi ko ngiye ntavuye mu butinganyi se nakijijwe. Okay, uravuga ko wakijijwe ndetse byanavuga ko ugiye kubatizwa, ariko ntago ibyo batizo ntago twe tubibona, ntago twe tukuntu batizwa nyine muri make. Twanabyimenye ko ibyo bintu ari ibyanyabyo ko twabifashe nk'arakano ko gutwika cyane. Yego urumva nyine bwo ngiye nibazaga impamvu wenda utabatijwe ko mini ku mpamvu yuko bakwataye amafaranga. Impamvu ntabatijwe nyene urumva se nuko bagiye banyaka amafaranga ari uburyo mbese navuga ni nk'ituro niko nabyita. Urabizi mu nsengero inshuro nyinshi ibyo bintu bibaho. Kwanza ibyo bintu utongera no kubimbaza zira uretse ndashaka kukubaza erega buriya hari ibintu mubajije. Reka mubwire subona uwo munyamerika kazi w'umudamu musazaza nawe w'umukristo hano mu Rwanda nzatanya ikirego, kandi ko byagenda kose Pastor Mutesi witegure nge nawe tuzaburana, kandi ayo mafaranga nzi neza kuzayama miliyoni 7. Nani ngize amahirwe mvuga utubutinganyi ndabukitse. Urabashingiwe ninde? Urabashingiwe ejo bundi ninde? Washingiwe se? Si umugabo wese ubundi we ntiyashingiranywe, we ntago bakoze igikwe ntago wabibonye.
Pastor Mutesi n'umugabo we nyine niwe washingiwe ejo bundi Yego Pastor cyane. Mutesi niwe washingiwe yego kandi bwashingiwe kangahe ni inshuro utabara bivuze ngo agakiza kagize business nuvuga ngo wewe ahora ateretwa n'abagabo bafite imitungo noneho akayibakuramo bagahita batandukana bagahita bakora divorce ushatse kuvuga ko se n'ejo nura bazatandukana nura bazatandukana none se bariya bazamarana kangahe cyambere cyo Pastor Mutesi cyo yikungira ni ifaranga agakiza kagize amafaranga akize business reka genda ariko ni ngona ubu ushatse kuvuga ko zira miliyoni 7 yakuriye ziri mu bintu byamufasha gukora ubukwe nuvuga ngo zira miliyoni 7 yandiye nizamufashije gukora ubukwe akashabana murakabya reka nkubwire urumva yaburetse urumva nyene reka nkubwire tuzije tuvuga ikintu kiriho ikibyimba kimeneke turumvikana kandi namwe murabizi neza yuko muri incyakura murabizi neza yuko muri abanyamanyanga murabizi neza ko namwe nubwo ibintu bya gikristo mubibarizwamo murabizi neza ko muri abanyarigondi niyo mpamvu ngiye ubutuvugana mfite ishingiro ryo kuvuga kuko ndabizi neza ko bibaho hano hanze bibaho ko umuntu ashobora guhabwa inkunga nubwo wenda ntantanze icyo kirego kuko nta fagite mfite zihagije turumvikana nyine kibazo kumeze ko cyama amafaranga ubundi kucyo utatanze nimero yawe ngazaba yanyuraho ubundi gute mutanga izo nimero zanjye turumvikana izo nimero zanjye uwo munyamerika kazi wo mu diaspora ntago yarazifite turumvikana asekayo nawe uwe nurutse gukabya Pastor Mutesi bamuha miliyoni 7 bamuha miliyoni 7 akanakuramo miliyoni 3 cyangwa 2 wenda reka nkubwize ukuri sibyo hari umuntu umwe wamaye 100,000 urumva arambwira ngo iphone yanjye itanyagirwa mwana yizane so no kuvuga ngo hari umuntu wampamagaye ama 100,000 urumva ari nayo umuntu wamfashije kugura tuno do costume ubona hano urumva uretse nyine ko agashati ko ntako mfite mu iminsi nyene ni gutya nyine abantu myihangana ndakuza uburyo ugurisha ngo wasaba akari ntago nakagurishije ahubwo narayanitse barayitwara urumva ariko none buretse none nkubwire sibyo ayo mafaranga 100,000 umuntu wanyurije yambwiye yuko ukumva ngo biteranije ngo na Pastor Mutesi urukumva uburyo yabinyujijemo ngo kugira ngo ugende ngo ugure ngo two du costume urumva ugende ngo nafatemwe n'amafaranga ngo wishyure mu inzu ngo mu kwezi kumwe nuko birangira gutyo gusa ubwo babampumye amaso gutyo biba birarangiye ndatuza navuga ati nakundi yewe nyirizina niba atari igikabyo ndabizi ko ibintu by'ubusikamu byabayeho ibintu by'ubutekamitwe byabayeho nayo nizo miliyoni 7 wenda bazohereje urumva ntazime ariko nyiri ubwite umusa azaza hano mu Rwanda hagira amahirwe azakubana kabiri azamindisha akababaro yazo cyane gahunda nuko ziteye kandi mbabare nta kintu cyakora Pastor Mutesi ambabarire Pastor Mutesi ambabarire ibintu ntibize kungarukaho ariko niko ntashinja ngo yariye miliyoni 7 ngo nizakoreshe mu bukwe umva kayusi ibyo bintu ni ibyawe nye ntabwo umva miliyoni zanjye 7 umva miliyoni zanjye 7 sibyo natewe mwinkunga urumva bazimiza kuri Pastor Mutesi ngo azimpereze turumvikana ni nazo yakozemmo ubukwe ubwo rero nta kindi kintu gishaka tuvugana nawe nta kindi kintu gishaka tuvugana nawe ubu narakaye kubu tuvugana ngewe ndajya no muri ribu ngewe ujya muri rib ndajya no kubura no mafaranga burara ibintu byose udafite fact yego utazi ko wajya mu rubanza biba bigoye kugira ngo byumvikane biba bigoye sawa reka rero nshaka ibimenyetso nitonze oya buretse reka nkubwire buretse nshaka ibimenyetso nitonze shaka na nimero z'uwo munyamerika kazi wo mu diaspora noneho urkumva fact zose zizakurikiranwe biri mu buyobozi wenda umuntu wakabigufashijemo ni Gasuku kandi Gasuku nawe ntabwo hano mu Rwanda nawe nta mwanya yanagibona no gusobanura so nuko ngo reka rero nakubwiye ko turamutse tumuhamagaye nta ibintu yabisobanura nta nubwo yabisubiramo inde Gasuku ntabwo yakamera ka amafaranga bayakohereje wewe urkumva se kubera ko wenda we yanyeretse urkumva yanyeretse kwanza ubu ufite nimero za Pastor Mutesi namanzi tunga mwikisi namanzi tunga mwiki yarampemukiye bigeze aho ngaho ntago nazitunga nahise nzisibwa kuvuriya musi ambwira ngo n'umubyeyi wanjye ngo arashangwa kunyobora ngo ibintu by'agakiza turumvikana nahise nzisiba sina ngombwa kuzitunga mwaretse ibyo gukina n'Imana ariko Imana dukina nayo gute Imana icyambere cyo ntimugura kuko muguze yanaguhinda rwose Imana y'ubwayo ufite kuyikinisha Imana ntagiteye nk'abantu ufite kuyikinisha Imana ikaba yanaguhera n'agakiza mu bintu wenda uri kuyikinishamo urumva kuko Imana ntayitakura umuntu ayitanamugeza sibyo ariko ubu tuvugana ndajya gutanga ikirego amafaranga yanjye Pastor Mutesi yandiye miliyoni 7 agomba kuyaruka mugenera ubutumwa twigendere ubutumwa naguha Pastor Mutesi ibintu byo guhora ushurashura ntuzukazajya bivanga n'agakiza kandi ibintu byo guhora ufata agakiza ukakagiramo business
ugatangira gucuruza izo bibiliya, ugatangira gucuruza ijambo ry'Imana, ukazajya ubesha abantu ngo urabatubura ngo urabasengera, ukazajya ufata abana bakiva mu byaha ngo bazanye ko bamanajinga babatera n'inkuka ukahita unayarya. ariko byaragaragaye ko agakiza ka Pastor Mutesi gakora. Reka tunabyohore. Nese ni gute wambwira ngo uriya ni umukozi w'Imana ngo ni umukristo? Reka ibyo tunabyohorere, ni naho ubutaha sinkeneye ko tuzongera kuganira ku bintu byanjye na Pastor Mutesi, muzajye munganiriza ku bintu bijyanye n'agakiza kanjye, tunabyohorere. Nzongera gutanga ikiganiro ku itangazo cyangwa ku binyamakuru givuga butumwa ari uko amafaranga yanjye miliyoni 7 Pastor Mutesi yampaye. Nese kuki urimo tudasoje ikiganiro? Ntabwo impamvu yo gusezera. Kabera tudasoje ikiganiro. Cyakora yawe. Nta kundi ntaga ari umuturwa natumiwe nakasamutwe ubwo nta kuri byagena n'ubundi ngakariho karemezwa. Iyi ari BigTown TV mbasa gukora subscribe n'ubundi urumva byarurutsa kubyara akavuyo byara amahane. Umutumirwa nyine kayusame muramuzi ni w'intambara gusa n'imimirwano. Ubwo ibiganiro byo nakagaruka naho butaha cawo nose nabigenza kundi gute. Nta kuri nabigenza ubwo usuragiye. Yawe. Wangariye mikoro.